Breno ni umusore ukomoka muri Berezile, wari uturuka mu muryango uvangavanga iby'Imana ndetse n'iby'isi n'ubupfumu. Yari kwiga mu ishuri ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi ari hafi kurangira. Muri iryo shuri yari afite umwarimu wamushishikarije kwiga no gusoma Bibiliya. Ariko Breno yabaye umusore wigometse mu gihe abandi babaga bitabiriye ishuri, we yarasohoka akajya kunywa inzoga hirya y'ikigo. Amategeko y'ishuri yabonaga ko amubangamiye cyane, byasaga nk'aho ari ishuri ryabuzaga byose, kuko abakobwa ntabwo bashoboraga kwambara impeta, ntabwo bashoboraga no kwegera abahungu, ndetse ntibashoboraga no kwambara amajipo magufiya. Hanyuma aribaza cyane ati, mbese iri torero ndimo ni irihe? Amategeko y'ishuri ku myitwarire ya Kristo ntabwo yumvikanaga kuri we, kandi akabaza impamvu naho bituruka. Breno rero arangije yaretse kujya mu rusengero ndetse areka no gusoma Bibiliya, aba umuhungu rwose unenga ubukristo. Yaratiye inshuti ze ati, najya ahantu hose usibye kujya mu rusengero. Yabajije Imana ku mugaragaro aravuga ati, ibice bimwe byose ntabwo mbyumva. Yaravuze rwose avuga nabi itorero, ndetse yatumye n'umukunzi we atajya mu itorero. Nyuma y'imyaka itanu arangije amashuri yisumbuye, ariko yaje kubona ubutumure butunguranye bw'inshuti ye yitwa Victoire kugira ngo yitabire umubatizo we. Umunsi wo kubatizwa yari umunsi ukomeye cyane kuri Victoire, nuko arawuyitabira. Victoire amenyesha Breno ndetse n'umupasiteri yuko Breno ahari. Pasitoro yahise abasengera abahungu bombi. Nyuma yo gusenga, pasiteri yahoboye Breno. Breno aratangara cyane, maze abona yuko hari urukundo rukomeye pasiteri amukoreye. Breno yavuye kubatizwa umutima we washize. Isengesho rya pasiteri no kumwakira neza byamukoze ku mutima, maze ashaka gusubira mu rusengero. Breno yasubiye mu rusengero kubera uko bari bamwakiriye, ndetse ahageze hahurira n'Imana. Aravuga ati, nahuye n'Imana y'urukundo binyuze mu nyigisho za pasiteri, ndetse binyuze no ku byigisho yahaye intumwa ze. Amaso ya Breno yarakingutse, maze imyaka y'ibitekerezo bibi yari afite irazimira. Yumvaga yarakiriwe neza kandi akundwa na bagenzi be bo mu itorero. Nubwo batari bamuzi, bagaragaje urukundo rw'Imana yagiye yumva mu nyigisho zo ku isabato. Nyuma ya gato yo gusubira mu rusengero, Breno yatangiye kwitabira kwiga Bibiliya hamwe na pasiteri. Mu cyorezo cya 19 isabato idasanzwe yarabatijwe. Ubu rero Breno yumva ko ubutumire bw'inshuti ye byo kubatizwa bwahinduye ubuzima bwe ubuziraherezo. Aravuga ati, Kristo yahinduye ubuzima bwanjye bwose. Mu gihe gito navuye mu kunegura mba umwigishwa w'Imana, atari ukubera inyungu zanjye bwite, ahubwo ari ukubera ubushake bw'Imana, kuko ari ubushake bwiza kandi bushimishije.